Mbashimiye kuba mudasiba guhitamo kumva Radio Rwanda. Mu mwaka w'1517 ku munsi wabanjirije w'abatagatifu bose, umusore wihaye Imana witwaga Martin Luther yamanitse ku muryango wa kiliziya ya Wittenberg mu majyaruguru y'Ubudage inyandiko zamaganaga ububasha bw'umushumba wa kiliziya gatolika. Ni ingingo 95. Ingingo 95 zinenga imigirire n'ububasha bwose bwa kiliziya y'igihangange mu isi, by'umwihariko zanengaga umuyobozi wayo. Iki nicyo gika twasorejeho ubushize mu kiganiro kigizwe n'ibice bibiri kivuga ku ivuka ry'amadini ya gikristo atari gatolika. Muri make, ivuka ry'abaprotestani n'andi madini ya gikristo y'iyogezabutumwa. Amadini yaturutse ku kutabona ibintu kimwe mu myemerere hagati y'ubuyobozi bwa kiliziya gatolika mu isi ndetse n'umwe mu bihaye Imana, Martin Luther. Ubwumvikane buke bwatangije imyivumbagatanyo n'intambara mu Burayi bwo mu myaka y'1500. Ubwumvikane buke bwahinduye isura y'iyobokamana mu isi yose kuva icyo gihe kugeza igihe tutazi. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Mu gice giheruka twagarukiye aho Martin Luther, umudage wari warihaye Imana, yarasezeranye kutazahemukira kiliziya gatolika, yari amaze gushyira hanze inyandiko zirimo ingingo 95 zamagana imwe mu migirire ya kiliziya n'abayiyoboraga. Imigirire yari yiganjemo gushaka ubutunzi buvuye kubemera, ahanini binyuze mu kugurisha ubutumwa bwiza, babwirwa ko ushaka ubwami bw'Imana agomba kugira amafaranga atanga. Byanyuzwaga mu nyandiko ziswe indulgence. Kiliziya gatolika iki gihe yari umuryango munini w'igihangange mu isi y'icyo gihe. Ubuzima bwose bw'abanyaburayi bwari bushingiye ku mategeko ya kiliziya. Martin Luther akimara gusohora inyandiko zamagana imigirire ya kiliziya, akaba umuntu wa mbere mu isi wari utinyutse gukora ibi, byongeye akaba yari n'uwihaye Imana. Abanyaburayi benshi batangiye gutinyuka, ndetse bamwe batangira kujya mu mihanda bamagana iyo migirire ya kiliziya gatolika y'i Roma. Imana niyo muhamya wanjye wuko ntigeze na rimwe ngambirira kugera kure kuri uru rwego. Nta na rimwe nigeze ntekereza ko urupapuro rwonyine rushobora guteza imyivumbagatanyo ingano mu mujyi wa Roma. Nibyo Luther yanditse nyuma yo kubona uko inyandiko ze zakiriwe mu isi, abantu bavuga ko aje kubakiza igitugu cya kiliziya. Abayobozi ba kiliziya nabo bamaze kumufata nk'umwanzi wa mbere wa kiliziya mu isi nzima. Martin Luther ntabwo yari yarigeze atekereza ko ingingo 95 yanditse zinegura kiliziya zateza imyivumbagatanyo n'umwiryano ungana n'uwo zateje. I Roma, ku murwa mukuru wa kiliziya mu isi, byasaga naho ishyano ryaguye, atari uko izi nyandiko zaneguraga papa zari zasohotse, ahubwo kubera uko zari zakiriwe n'abakristo b'icyo gihe. Bwana Mark Edwards ni umuyobozi w'icyubahiro w'ishuri rikuru ryigisha umuco n'ubuvanganzo, St. Olaf College, ni muri Northfield muri Minnesota muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Les thèses ont touché les gens pour plusieurs raisons. Elles abordaient izi ngingo 95 za Luther zakoze ku bantu kubera impamvu nyinshi. Zavuga ku bibazo abantu benshi bibazaga kuri kiliziya muri icyo gihe. Byari ibibazo birimo nk'uruhare rwa kiliziya mu bukungu bw'icyo gihe, igisobanuro cy'agakiza ndetse n'icy'abantu basabwaga ngo babone agakiza icyo gihe. Byari ibibazo byateza umutima mubi mu baturage bari bafite ubumenyi buke kuri kiliziya. Kiliziya icyo gihe yari yiteguye kwifashisha ibyo abantu bifuzaga kugira ngo irokore roho zabo. Izi ngingo rero zari zanditswe muri uwo murongo, ari nayo mpamvu zateje ibibazo. Les thèses ont été formulées dans cette conjoncture très favorable, d'où leur retentissement. Kiliziya yari ifite izina yahaye ibyaha nk'iki cya Luther, heresi. Ibyaha nk'ibi byagombaga kurwanywa kandi ababikoze bakabiryozwa. Henshi mu Burayi izi nyandiko za Martin Luther zaratwitswe, mu gihe byari birindiriwe ko na nyir'ukuzandika nawe agenzerezwa uko nguko. Igihano gikomeye kiliziya yatangaga ku muntu hamwe n'icyaha cya heresi cyangwa se umu-heretique kwari ukwirukanwa muri kiliziya, excommunication. Umuntu wabaga ahawe iki gihano yahitaga yohererezwa ubucamanza bw'ubutegetsi busanzwe butari ubwa kiliziya. Uwahamwe n'iki cyaha yahitaga akatirwa urwo kwicwa. Nkaho hari itandukaniro rinini rihari, umuntu wakatirwaga urwo gupfa kubera ubuhemu yakoreye kiliziya yicwaga hatamenwa amaraso, condamnation à mort sans effusion de sang. Bamwicaga bamutwitse cyangwa se bakamuroha. Mu myaka 100 yari ishize mbere yuko Luther akora iki cyaha, hari undi muntu wari waragerageje guhakana amabwiriza n'amategeko ya kiliziya ndetse n'ububasha bwa papa, yitwaga Jan Hus. Bamutwitse ari muzima. Martin Luther yari yinjiye mu ntambara itarimo impuhwe, nawe ubwe yari azi neza ikimutegereje.
ubutwari bwa kiliziya n'abayitegeka bwasaga n'ubudateye Martin Luther ubwoba na buke. Kuri we yasaga n'ubonye ingufu n'impamvu ifatika yo guhangana. Impamvu atatewe ubwoba n'ibyashoboraga kumubaho ni uko kuva kera yari yarizeye ko kuba umukristo mwiza ari ukwemera kubabazwa. Yavugaga ko ibyamuvugwagaho bibi byose byashimangiraga umuhamagaro we nk'umuhinduramatwara. Yahanganye na kiliziya ku kigero nta wundi muntu wari warigeze ageraho mu guhangana nayo mbere. Papa yasabye ko Luther yisubiraho ku ngingo 95 yari yaramaze gutangaza. Umusore muto wihaye Imana ibarabyanga. Papa yahise amwoherereza umukardinale ngo amuhate ibibazo. Martin Luther yanga kuva ku izima. Bidasubirwaho Luther yahise ashinjwa herezi, ubugambanyi kuri kiliziya. Uwihaye Imana aguma ku izima, ahubwo nawe asaba ibisobanuro. Ndasaba ko bansobanurira mu buryo bwumvikana budaca ku ruhande, bugaragara budasobanye, buhamye butanyura ibintu hejuru icyo heretike bishatse kuvuga. Ikibazo gikomeye kiliziya yisanzemo ni uko yageragezaga gucecekesha Luther, niko Martin Luther yarushagaho kumva ko afite akazi kenshi ko kurangiza, ko afite mission yo kuzuza. Nifuza kugira ubwisanzure busesuye ndetse no kutaba umucakara w'ubutegetsi ubwo ari bwo bwose, urwego, kaminuza cyangwa papa. Nisanze ntegetswe kuvugisha ukuri, atari ukuvugisha ukuri byonyine, ahubwo no kukurwanira nkoresheje amaraso yanjye ku kiguzi cy'ubuzima bwanjye. Uwihaye Imana ukiri muto yari yiteguye gupfa. I Roma inyandiko za Luther zari zikomeje kuzamura uburakari. Papa Leon X yahise afata icyemezo cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko asezerera Martin Luther muri Kiliziya Gatolika. Excommunication. Mu kwirukana Luther muri Kiliziya, Papa Leon X yari yicaje Luther ku ntebe y'abaturage basanzwe batari abagatolika kugeza apfuye, kandi yaramusabiye umuriro w'iteka. Ku mukristo kwirukanwa na Papa muri Kiliziya byabaga bivuze ko witeguye kuzajya mu muriro utazima keretse uramutse uje kwiyunga na Kiliziya mbere y'uko upfa. Inyandiko yirukana Luther yandikiwe i Roma, irasinywa, iterwaho kashe. Inyandiko zivuga kuri iyi nkuru zivuga ko Papa Leon X yakundaga guhiga, yahigaga amasatura. No mu ibaruwa yirukana Martin Luther muri Kiliziya hari harimo amagambo agaruka ku buhigi bw'amasatura. Igaragaze nyagasani, dore isatura yasohotse mu ishyamba ije kwangiza imizabibu yawe. Tugomba gufata ingamba zo kurwanya uyu Martin Luther kugira ngo acirwe urubanza rwo kuba yatinyutse kwitwara nk'umugambanyi. Uru rupapuro baruteyeho kashe ya Papa yari irimo igishushanyo cy'imfunguzo ebyiri za Mutagatifu Petero zinyuranyemo, maze barushyira ahagaragara. Ibi byari bivuze ko Martin Luther, umusore muto wihaye Imana wigumuye, yashoboraga gufatwa igihe icyo ari cyo cyose. Yashoboraga gufatwa n'umuyobozi uwo ari we wese muri Kiliziya cyangwa se umuyobozi w'urundi rwego mu butegetsi bwa leta. Gusa mu gihe Papa Leon X yasaga n'utegurira Luther igihano gikomeye cyane, Martin Luther nawe yahise avumbura ko muri iyi ntambara afitemo intwari ikomeye. Luther yari yarabonye uburyo imprimante cyangwa se uburyo kuba hari haravumbuye ikoranabuhanga ryo gusohora inyandiko nyinshi byari byaratumye ingingo ze 95 zikwira mu Budage bwose mu gihe gito. Niba uyu munsi ubona uburyo internet yoroheje itumanaho, ni nako imprimante cyangwa se gushobora gufotora inyandiko byari bimeze mu myaka y'1500. Imprimerie yari internet yo mu gihe cya Luther. Kugira ngo movement cyangwa se umuryango runaka ufite icyo uharanira utera imbere umenyekane, byari ngombwa cyane ko ibitekerezo byabo bikwirakwira. Luther yarazi neza inyungu ziri mu kuba haravumbuwe ikoranabuhanga rigeze ibitekerezo ku bantu benshi mu gihe gito. Martin Luther afatwa nk'umucengezamatwara cyangwa se umupropagandiste wa mbere wabayeho mu mateka. Niwe muntu wa mbere wakoresheje uburyo bw'itangazamakuru rikoresheje ikoranabuhanga ryavutse bwa mbere. Luther yahise yandika indi nyandiko nshya ayita Le Manifeste à la Noblesse Allemande. Yari inyandiko yandikiye abategetsi b'u Budage abasobanurira iby'ingingo 95 yanditse anegura Kiliziya, ariko anagaragaza uko ibintu byakagombye kugenda. Hamwe n'iyi nyandiko, Martin Luther yasaga n'ukubisa ababaza Papa wa Kiliziya ndetse na Kiliziya ubwayo. Yasaga n'ubakubisa ababaza kuko kuri iyi nshuro ntabwo yari yandikiye abayobora Kiliziya, ahubwo yari yandikiye abafite mu biganza ubutegetsi bw'u Budage. Yasaga n'utangiye kwita ku birebana na politike. Yarazi neza ko niba ashaka impinduka muri Kiliziya agomba kunyura ku bafite ubutegetsi mu isi.
Iki gihe Ubudage bwari igihugu kinini kigizwe na za leta nyinshi zigenga imwe ku giti cyayo. Buri leta yategekwaga n'umwami wayo. Izi leta zose hamwe zahuriraga hamwe zigakora ubwami butagatifu buromani bw'Ubudage, la Saint Empire Romain Germanique. Buri imwe muri izi leta zari zigize ubu bwami iyo ishaka guhangana n'amategeko ya kiliziya buri imwe ku giti cyayo, icyo gihe ntabwo byari gushoboka. Muri Manifeste à la Noblesse Allemande, Luther yasobanuye mu nyandiko uburyo Roma yakuraga amafaranga menshi mu Burayi mu buryo budasobanutse. Mu buryo budakwiye amafaranga y'Ubudage ahora aguruka akarenga imisozi ya Alpes. Yashyize hanze imikorere ya Papa Leon X. Avuga uburyo Papa afite ibihumbi by'abanyamabanga n'abandi bakozi bashinzwe kumwitaho. Avuga uburyo Papa agize aho akenera kwerekeza mu mujyi wa Roma aherekezwa n'ibihumbi by'abantu bashinzwe kumwitaho. Ibi byose Luther yabikoze ashaka kugaragaza icyo amafaranga abakristo b'Abadage baha kiliziya akoreshwa. Mu buryo bweruye, Martin Luther yasabye abategetsi b'Ubudage guhaguruka bakarwanya imigirire y'umushumba wa Kiliziya Gatolika n'abandi bayobozi ba Kiliziya. Njye mbona umuti wonyine ushoboka ari uko umwami w'abami, abami n'ibikomangoma bafata intwaro bagatera ibi byonnyi, bakabirwanya badakoresheje amagambo gusa, ahubwo bakoresheje intwaro, amagambo yo kwigumura no gusaba gutangiza intambara. Yavuze ko ikibazo Kiliziya ifite kitareba abihaye Imana n'abemera gusa, ahubwo kireba Abadage bose muri rusange. Yarakoze icyiswa démocratisation de la religion, gufata iyobokamana ukarishyira mu maboko ya rubanda. Iki gikorwa cy'ubuhinduramatwara cyari kigiye kumuzanira umusaruro w'ako kanya, kuko cyatumye ava mu nzara za Kiliziya urubanza n'igihano cyo gupfa. La Saxe, ariyo leta Martin Luther yari atuyemo, yategekwaga na Prince Frederick. Uyu banamwitaga Le Sage, inararibonye. Niwe wari waranashinze kaminuza ya Wittenberg, ari nayo wihaye Imana wigumuye Martin Luther yigishagamo. Prince Frederick mu buryo bw'ibanga yaje guhinduka umurinzi cyangwa se kuba umuntu ukingira ikibaba Martin Luther. Intambwe ya mbere itanga icyizere cyo gutsinda kuri Martin, kugira umutegetsi umwe umushyigikira. Prince Frederick yanze gutanga Luther ku bayobozi ba Kiliziya. The motives of Friedrich the Wise are something of an icyateye Prince Frederick Le Sage gukingira ikibaba Luther kugeza n'ubu kiracyari amayobera. Ndatekereza ko yumvaga atewe ishema no kuba muri leta ye harimo wihaye Imana w'icyamamare nka Luther, kandi kaminuza ye nayo yungukiraga mu kuba ari yikoramo Luther. Luther yaratangiye gufatwa na bamwe nk'ishema rya Saxe. Wenda nk'uko byumvikana ntabwo bwari uburyo bwiza bwo kwamamara, ariko nibura cyari icyizere ko rimwe kaminuza ya Wittenberg izafatwa nka kaminuza ikomeye. Ni Bwana Ewan Cameron, akora mu ihuriro ry'ibigo byigisha iyobokamana muri New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Prince Frederick yaraniteguye gushyira mu bikorwa bimwe mu byanditswe mu nyandiko ya Luther yaherukaga kujya hanze, Le Manifeste à la Noblesse Allemande. Ni inyandiko yasabaga abategetsi ba leta gutangira gukurikirana uko Kiliziya yakoreshaga amafaranga ikura mu baturage. Mu 1519 Prince Frederick yasuwe n'umuntu wari ukomeye kurusha abandi bose mu Burayi bw'icyo gihe, umwami w'abami w'Abaroma Charles Quint. Uyu yari umwami ukiri muto wari wimye ingoma vuba aho ngaho, ariko muri iyi myaka ye mike Martin Luther yaramuteye ikibazo. Charles Quint yari umugatolika ukomeye. Ubwe yifataga nk'umurinzi w'ukwemera kwa nyako, yifataga nk'umutegetsi uhagarariye inyungu za Kiliziya, yibonaga nk'impirimbanyi iharanira iyubahirizwa ry'amahame ya Kiliziya. Gusa nibwo yari akimara kwima ingoma afite imyaka 19 y'amavuko. Yari afite akazi kenshi ko gukora, kandi ntabwo yashakaga ko uruhande yari abogamiyemo ruteza ibindi bibazo. Mu gusura Frederick de Saxe, Frederick yabashije kumukuraho ubwumvikane bwa politike. Bumvikanye ko Luther atazashyirwa mu maboko y'abayobozi ba Kiliziya mbere yo guhabwa umwanya ngo yisobanure imbere y'umwami w'abami mu nama ikomeye cyane yahuzaga abami ba za leta. Inama yitwaga La Diète de Worms. Iki cyari ikigeragezo gikomeye cyane kuri Martin Luther. Frederick niwe wasabye ko Luther ajya gusobanura ingingo 95 yanditse zinegura Kiliziya n'ubuyobozi bwayo, akazisobanura imbere y'imwe mu nteko zari zikomeye mu Burayi bwose. Ibi byagereranywaga nk'uko bagutuma imbere y'inteko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Byari biteye ubwoba, ariko yari amahirwe Luther atari kureka ngo amucike. Mu nyandiko zanjye no mu bitabo byanjye sinashakaga kuzahabwa ibisingizo n'ikuzo. Hafi buri wese ntabwo yemeranyaga n'imvugo yanjye ikomeye, gusa
yatekerezaga ko abategetsi nibankane n'urwo bagennye ubutabera buzakurikiraho buzaba bwiza. Intumwa ya papa yari yarashinzwe gutangaza inyandiko yirukana Luther muri kiliziya muri icyo gihe yari irimo yerekeza mu majyaruguru y'Ubudage. Yagombaga kujyana iyi baruwa akagenda yisomera abaturage mu mijyi yose yanyuragamo. Ryari iteka ryaciwe. Mu gusomera abaturage iyi nyandiko, iyi ntumwa ya papa yanaburiraga buri wese uzahirahiraga agaciro inyandiko z'ubugambanyi za Martin Luther. Gusa uko iyo ntumwa yasatiraga imijyi myinshi niko yahuraga n'abaturage bamaze kwinangira umutima bagakurikira inyandiko za Luther. Mu mujyi wa Erfurt aho Luther yize, intumwa ya papa yarahageze ifotoza amakopi menshi y'inyandiko yirukana Luther iyahereza abanyeshuri muri kaminuza, maze abo banyeshuri bose uko bakabaye izo nyandiko bazijugunya mu mugezi. Batubwa ari inyandiko yirukana umuntu muri kiliziya ni byiza kuyibona ireremba mu mazi. Muri icyo gihe inyandiko zanditseho za ngingo 95 za Luther zari zirimo kubura mu baturage kuko bashakaga kuzisoma ari benshi. Luther izi nyandiko yari yarazandikanye ubuhanga. Yari yaranditse mu buryo butaziguye kandi budaca ku ruhande abwira papa n'abandi bayobozi ba kiliziya. Papa ni yerure yigaragaza uko ari bya nyabyo, umunyabyaha utagira icyo atinya. Niba Roma atarindiriye ikibi mu zindi, ubwo ijambo indiriye ikibi sinzi icyo rishatse kuvuga. Byasaga naho yakuze akiri muto. Yari yarakuriye mu bitabo. Yari azi neza buri buryo bw'imyandikire n'imivugire ahitamo bitewe n'ababibwira. Roma yamunzwe n'ibyonnyi ku buryo yigereranyije na Babiloni. Babiloni yahita iba umujyi mutagatifu. Papa akwiye kugira isoni igihe ashora intoki mu mutsima. Yari umwe mu banditsi bakomeye b'icyo gihe. Yakoreshaga imvugo abantu bakoreshaga mu buzima busanzwe. Yari umwanditsi umuntu wese ushaka kumenya yakwifuza gusoma. Iyo yashakaga inenge ku muntu, ubwo byabaga bivuze ko uwo muntu yinjiye mu bibazo. Ku batari bazi gusoma icyo gihe, inyandiko za Luther barazishushanyirijwe. Ibishushanyo byerekanaga papa ari mu bikorwa byo kwishimisha no kwakira ruswa. Umuyobozi wa kiliziya yanageze aho ashushanywa nk'umwe mu bakozi ba Satani. Martin n'abamushyigikiye bari batangije urugamba rurwanya kiliziya nk'abarwanya ikibi. Martin Luther yari asigaranye amezi make mbere y'uko rendez-vous yahawe na Charles Quint imbere y'inteko ya Worms igera. Yari azi neza ko mbere y'uko icyo gihe kigera, inyandiko ya Leon X imwirukana muri kiliziya izaba yaramugezeho. Ikintu kimwe yari asigaje gukora ni ukugaragaza uburyo bushya yifuza ko kiliziya ivuguruye yakoramo. Iki nicyo gikorwa cyari kigiye kureka kumugira umuntu wazanye impinduka mu myemerere ya Gikristo, ahubwo kikamuhindura umuhindura amatwara ukomeye cyane. Yahise atangira kwandika indi nyandiko nshya, La Captivité à Babylone, ukuboherwa i Babuloni. Nkuko mushobora kuba mwarabisomye mu byahishuwe igice cya 18 guhera ku murongo wa mbere, Babylone wari umujyi w'ikibi. Mu nyandiko La Captivité à Babylone, Martin yavugaga ko kiliziya yashimuswe maze igafatirwa bugwate mu mujyi wa Babylone. Yavugaga ko kiliziya yashimuswe n'itsinda ry'abatekamutwe kandi ko bikenewe cyane ko kiliziya ibohorwa. Martin Luther yararimo arajya kure. Yatangiye no kwamagana uburyo amasakaramentu yatangwagamo. Kuri kiliziya gatolika, umuntu ntashobora kubona agakiza ngo azajye no mu bwami bw'ijuru igihe atakurikije imwe mu migenzo ya Gikristo. Uko ari 7, amasakaramentu ava ku kubatizwa umuntu akivuka akageza ku gusigwa kw'abarwayi, extrême onction, ubwo umuntu abagiye gupfa. Aya masakaramentu kandi abagomba gutangwa n'umusaserodoti wahawe uburenganzira na kiliziya ubyemerewe. Martin yashatse aya masakaramentu muri Bibiliya abasha kubona 2 yonyine, Eucharistia ndetse na batisimu. Muri Captivité ya Babylone, Luther yanditse ko batisimu ariyo yinjiza umuntu mu bantu b'Imana, hanyuma Eucharistia ikaba uburyo bwiza bwo gushimangira ukwemera kwawe binyuze mu mubiri wa Kristo n'amaraso yatumeneye twebwe abanyabyaha. Kuri Luther, andi masakaramentu atanasigaye nayo kiliziya yihimbiye, rero agomba kuvaho. Yavuze ko kiliziya yahimbye aya masakaramentu igamije kugumishaho ubudahangarwa bw'umusaserodoti bwo kuba hagati y'Imana n'umuntu. Mu gihe kuri we isano iri hagati y'Imana n'umwemera ikwiye kuba mu buryo butaziguye. Umuntu ku giti cye akisabira Imana ibyo ashaka, by'umwihariko kwicuza. Njye mvuga ko yaba papa, yaba umwepiskopi cyangwa undi muntu wese wahawe ububasha n'abandi bantu,
nta n'umwe muri abo ufite uburenganzira bwo gushyiraho n'agace k'itegeko kagenga umukristo. Abemera bose ni abasaseridoti b'Imana. Akoresheje ibaba na wino, Martin Luther yarahanaguye imigenzo ya gikristo yari imaze ibinyejana by'imyaka. Yaragabanije ububasha bwa kiliziya bwo kuba inzira imwe rukumbi igera ku Mana. Mu itumba ryo mu 1520 yabaruwe yirukana Luther muri kiliziya ivuye kwa papa yarashyize mugera mu biganza. Gusa amazi yari yaramaze kurenga inkombe kuko kwigumura kwa Luther kwari kwaramaze guteza imyivumbagatanyo mu Burayi bwose. Yafashe ibaruwa imwirukana muri kiliziya, ayizinga neza cyane yitonze, ayirambika mu muriro ugurumana. Kubera ko wangije ukuri gutagatifu, ndasaba ko umujinya mutagatifu gushwanyaguza binyuze muri uyu muriro. Nta bwoba mfite, ndumva nshimishijwe no kuba nshobora kuzababazwa kubera iyi mpamvu ntagatifu. Kwari nko kubwira kiliziya ati ngewe mfite ukuri, mwebwe muri mu buyobe, nimuze mumfate. Amahame ye abantu bari baramaze kuyizera. Yari afite ibihumbi by'abantu biteguye kumukurikira batari bagifite itegeko na rimwe bubahiriza rivuye i Roma. Gusa yari yiteguye urundi rugamba rukomeye kurusha izindi muri iyi ntambara yari yaratangije, kwisobanura imbere y'abategetsi b'ubwami butagatifu bw'Abaroma, imbere y'inteko ya Worms. Mu myaka 25 ishize nagiye Worms, ngenda afite ubwoba bw'uko isaha yanjye ya nyuma ishobora kuba yageze. Narahiye ko umwami w'abami nantumira ashaka ko nisubiraho ku myemerere yanjye ntazamwitaba, ariko nampamagara kugira ngo anyice, ubwo butumire nzabwitabira nishimye cyane. Ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 4 mu 1521 Luther yahagurutse Wittenberg yerekeza Worms. Ku mugongo w'indogobe yamaze ibyumweru 2 mu nzira. Yaraherekejwe n'umusirikare yohererejwe n'umwami Charles Quint. Inshuti za Luther zakoze byose bishoboka ngo zimubuze gukora urwo rugendo kuko bari bazi ko atazagaruka ari muzima. Mu nzira anyura mu bice byinshi by'Ubudage, Martin Luther yatangiye kubona uburyo we n'inyandiko ze babaye ibyamamare. Erfurt, hahandi yize inama y'abakristo yateguye ibirori bikomeye bizamukorerwa nahanyura. Frankfurt yahundagajweho impano n'abanditsi bose bo mu mujyi. Yari umwe mu banditsi basomwa cyane mu Burayi. Uko yagendaga asatira Worms, yisangaga mu mayira abiri. Yari afite ubwoba bw'ibizamubaho n'iyisobanura imbere y'abami bategekaga Burayi n'abandi bategetsi. Ku rundi ruhande yabonaga ko abaturage bamukunda. Mu gitondo cyo ku itariki ya 16 z'ukwa 4 mu 1521 Martin Luther yakandagiye mu mujyi wa Worms. Uburyo yahabonye akihagera byamugumye mu mutwe. Ikivunge cy'abantu bari baje kunyakira, umujyi wose wari mu mihanda. Nari mperekejwe n'abarwanyi bantambutsaga ku miryango y'umujyi. Hari umupadiri waje yiruka ansanga, akajya nkorakoraho nkaho ndi umutagatifu. Intumwa ya papa yari Worms. Icyo gihe yanditse ko abatuye umujyi bose bari mu mihanda bashaka kureba Luther, kandi nibura abantu 9 ku 10 mu baraho barasakuzaga bati harakabaho Luther. Uwa 10 we yarasakuzaga aturupfu kuri papa. Kuri Luther, gutumizwa imbere y'inteko ya Worms ni ikimenyetso cy'insinzi ku ntambara yari amazemo imyaka. Hari hashyushye ariko izuba ryari ryagabanutse, ku buryo umujyi wose wari mu gicucu cy'umutuku. Abantu bakomeye kurusha abandi mu Burayi bose bari bateraniye muri iyo nzu. Ibikomangoma by'Ubudage, umwami w'abami Charles Quint, ndetse n'intumwa ya papa Yohani Mayer Fanek. Imana yari yashyize ubuzima bwanjye mu biganza byabo. Muri icyo cyumba cyangwa se muri iyo sale, Luther yarazimo umuntu umwe wenyine, Prince Frederick wa Saxe. Gusa yarazi neza ko kurokoka kwe biri buturuke ku itora ry'inteko yose. Uwari uhagarariye papa yasabye ko Luther yisubiraho kandi akavuguruza ibyo yanditse byose. Martin Luther yarahagaze wenyine imbere y'ingufu za kiliziya n'ingufu za leta. Bamweretse ikirundo cy'ibitabo bamubaza niba yemera ko ibyo byose ari we wabyanditse. Ati nibyo, ibi bitabo byose ni ibyanjye, ariko hari n'ibindi byinshi nanditse niba nabyo mushaka kubisoma. Ku zindi ngingo yarahakanye aratsemba avuga ko atiteguye kwisubiraho. Ntabwo nemera ubuyobozi bwa papa,
yewe nta nubwo nemera inama ze kuko zose ziravuguruzanya. Umutimanama wanjye ushingiye ku ijambo ry'Imana ryonyine. Sinshobora ndetse sinashaka kugira ikintu na kimwe mvuguruza mu byo nanditse. Kunyuranya n'umutimanama wanjye usibye kuba byaba ari ubuyobe, byaba birimo no gushishoza guke. Hari inyandiko zivuga ko Luther yasoje iyi mbwirwaruhame ye mu nteruro igaragaza ukutava kwizima kwe mu kurwanya kiliziya. Dore mpagaze hano imbere yanyu, nta kindi kintu na kimwe nshobora gukora. Imana yonyine niyo ifite ubushobozi bwo kuntabara. Amen. Iyi niyo nteruro yasaga naho itangije igisekuru gishya. Bisa naho ibya kera byari bishize. Bwari ubwa mbere umuntu udafite ikintu gikomeye azwiho, umuntu X, ahagarara yemye imbere y'abategetsi b'isi akavuga ati munyihanganire, uku ni ukwemera kwanjye ku giti cyanjye, nta kindi nabikoraho. Kuba afite imyizerere ya giprotestani, aya magambo areshya neza na kwa kundi bafata umukasi bagakata akagozi batangiza kumugaragara ikintu runaka. Nyuma yo kumvwa n'abategetsi b'u Burayi, Martin Luther yemerewe gusubira mu cyumba yari acumbikiwemo. Bamubwira ko ejo mu gitondo bazamugezaho imyanzuro yafashwe. Muri we yari azi neza ko ari bufatwe agashyikirizwa ubuyobozi bwa Roma, agatwikwa cyangwa se akarohwa kubera ubugambanyi. Nyamara igisubizo bamuzaniye cyari gihabanya cyane n'ibyo yakekaga. Inteko rusange ntabwo yabashije gutora yose nk'uko itegeko ryabitegekaga. Mu bifashe hari harimo umurinzi we w'ibihe byose, Prince Frederick de Saxe. Luther yahise ahabwa uburenganzira bwo gutaha agasubira i Wittenberg nta mpungenge. Ariko Prince Frederick de Saxe yanga ko ataha, amushyira ahantu hizewe umutekano muri Chateau de la Wartburg. Iyi ni inzu uyu munsi abakristo b'abaprotestanti bagisura nk'ahantu hatagatifu. Muri iyi nzu niho Luther yamaze iminsi asemura Bibiliya, ayikura mu Kilatini ayishyira mu Kidage. Igihe yari muri ibi, inkuru yo gushira amanga kwe imbere y'abategetsi b'u Burayi yakwiriye hose ku muvuduko w'umukungugu. Yari arimo guhinduka intwari mu Burayi, umugabo uhagarariye impinduramatwara yabyaye abaprotestanti. Bigaragambya mu buryo bwangiza, nabo bari abakozi ba Sekibi. Nta kintu na kimwe gicagase cyabaga kuri Luther. Iyo yabaga yakunze, kwabaga ari ugukunda mu gisobanuro cya nyacyo cy'ijambo. Iyo yabaga yanze, rwabaga ari urwango rwumvikana kandi rugaragara nk'urwango. Impinduka zari zizanywe na Luther zahise zikwira hose, bazita protestantisme. Abemeye kujya muri uyu muryango mushya wa gikristo babita abaprotestant. Batangiza amashami mu Budage bwose, bakurikizaho Ubufaransa, Ubuholandi n'ahandi. Muri buri gihugu uyu muryango wakoraga mu buryo bwawo bwihariye. I Geneve mu Busuwisi, uwitwa Jean Calvin yatangije uyu muryango ari kugendera ku matwara akaze cyane. Nk'urugero, kudafata amwe mu masakaramentu bagucaga amafaranga. Mu Bwongereza byasabye ko habaho intambara ikomeye yaguyemo benshi kugira ngo Cromwell ashobore gushinga mu by'ukuri cyagombaga kuba leta ya giprotestani. Uburayi bwa gikristo gatolika bwo bwari bwarabayeho. Luther ntabwo yongeye kuva aho yari atuye mu Budage. Yashatse umugore wahoze yari yarihaye Imana, Katharina von Bora, babyarana abana benshi. Mu 1546 umwe mu mpirimbanyi zikomeye zabayeho mu burenganzira bw'abantu, Martin Luther, yapfuye yishwe n'indwara y'umutima. Benshi muri mwe asiga bagize abaprotestani. Nyuma y'urupfu